Wenda mbone Mu guhita nama? Muri assemblée générale ubundi tubanze turebe ibiba birimo. Barabanza donc ibya ngenzuzi ni indi segment ibiri mu nama y'inteko rusange. Urumva reje, bya komite ngenzuzi biba birebana na finance, ngira ngo niba ntibeshye, mu bijyanye na assemblée générale. Ni indi segment ni nayo akenshi isoza inama y'inteko rusange. Ubugenzuzi bw'imari n'imiyoborere bwakozwe. Iyo ni ibijyanye n'amafaranga, ni indi segment iba igize ntuze assemblée, kuko assemblée mushobora gutora, mushobora Mushobora kuganira. Mushobora kugena, donc mushobora kuba muri kugiye kugena wenda igihe amatora azabera, mushobora kuba mugiye kureba wenda ko assemblée générale ziba ari ebyiri, hari isanzwe n'idasanzwe. Uri kumva icyo kintu? Idasanzwe rero, mushobora kuba mugiye nko, donc mugiye nko kugena igihe amatora wenda azabera ya komite wenda izakurikira. Naho isanzwe muba mufitemo segment nyinshi: mushobora kureba imiyoborere, mushobora kureba gushyira amategeko mashya, numva bareba imiyoborere, amategeko mashya cyangwa se kuyavugurura cyangwa kuyemeza, mukanareba noneho icyo bita audit cyangwa se ubugenzuzi bw'umutungo. Iyi rero ubwo ni ariko twanayisoma tukareba noneho icyo yari igamije. Impamvu ubugenzuzi bw'imari n'imiyoborere, se nababwiraga se. Iyi ngiyi ni raporo y'imari n'imiyoborere. Kumva Jean Regis, ahubwo se ko mbona ari gatoya, ubwo nifite imigereka ubwatsi. Bakavuga bati: "Bwana Perezida w'inama y'ubutegetsi bw'umuryango wa Rayon Sport, Kigali, kuwa 9 z'ukwa 6 2025. Impamvu ubugenzuzi bw'imari n'imiyoborere bwakozwe. Bwana Perezida, nk'uko biteganywa n'amategeko agenga umuryango wa Rayon Sport, cyane cyane mu ngingo ya 51 agena imiterere n'inshingano za komite ngenzuzi y'umuryango wa Rayon Sports, nyuma y'ubugenzuzi komite ngenzuzi yakoreye inama y'ubutegetsi ndetse na komite nyobozi, harimo ibibazo bikomeye cyane." Attention, inama y'ubutegetsi ndetse na komite nyobozi y'umuryango Association Rayon Sport, ku matariki ya 5 kugeza ku ya 7 Kamena 2025, tugasanga harimo ibibazo bikomeye kandi bikeneye guhabwa umurongo byihuse kugira ngo twirinde amakosa akomeye y'imicungire mibi y'imari n'abakozi ndetse n'imikoranire hagati y'abagize inzego. Twanditse iyi baruwa nka komite ngenzuzi dusaba ko hatumizwa inama y'inteko rusange mbere y'uko umwaka w'imikino 2024-2025 urangira. Wararangiye uwo nguwo. Mbere y'uko? Ni ukuvuga, donc iyo nama bayishakaga mbere y'uko se zirangira. Oya. Kandi ariko byanditse hano. Kandi ubona inama barayanditse 9 z'ukwa 6, harimo ikosa byanze Ndetse bikunze. tuyirangize. Wasanga ari amatariki. Urangira, ni ukuvuga muri uku kwezi kwa Kamena. Kwa Ni muri uku kwezi, kuko buriya ubwo barasaze ko irangiye, haba habaye Super Coupe, barashaka habaye- inama iba muri uku kwa gatandatu. Kuko mbere y'uko saison igiye kuzitangira. Oya, njye ndi gusoma ibyanditse. Ubwo wasanga bo barasezo ko irangira ariko habaye Super Coupe cyangwa yindi yatangiye da. Reka tubifate gutyo ko baspecifize ko bayishaka muri uku kwezi mbere uko kurangira, nk'uko binateganwa n'amategeko agenga Association Rayon Sports, kugira ngo igezweho raporo y'ubugenzuzi inafate ibyemezo bituma imicungire irushaho kuba myiza, bityo tukirinda ibibazo byashyira umuryango mu kaga. Mugire amahoro. Havugiyaremye Ignace. Murabyumvise Perezida. neza mwebwera? Cyane. Ese ntabwo muri kubyumva? Komite ngenzuzi y'imiyoborere n'imari ya Rayon Sport yandikiye association iyibwira ko kubera ibibazo basanze mu miyoborere no mu bijyanye n'imari cyane cyane na finance, by'amafaranga, hakenewe ko baterana inama y'inteko rusange ikiga kuri ibyo bibazo hakiri kare kugira ngo kugira ngo bitazashyira bitazabashyirishamo umuryango mu kaga. Sinabwo muri kubyumva se? Mu magambo make ni ikibaru bivuga: komite ngenzuzi irashaka ko haba inama Mwese y'inteko komite rusange. ngenzuzi niyo itumiza inteko rusange? Oya, ubwo ni nk'umuti itanga kugira ngo bikemuke. Iravuga ngo byaba byiza habaye inama y'inteko Iyo rusange. yasabye. Yo iratanga, donc aho icyaba cyiza, ntabwo iri kuyitumiza, kuko bo barasabye, barasaba ko iyo nama y'inteko rusange yaba hakiri kare kugira ngo iyi saison yindi izaza izasange byararangiye ku buryo bitazateza ikibazo umuryango. Kuvuga ngo ibijyanye na finance, niho dusanga wenda ikipe ifite amadeni abantu, naho dusanga ikipe itarishyura abantu wenda ibintu runaka, naho dusanga ikipe iri mu birego, naho dusanga ABCD. Twajya mu miyoborere, naho usanga wenda inzego zimwe zituzuye cyangwa zituzuzanya, hari izo usanga zitahari, zihari zidahari. Ibyo ngibyo baba bareba. Ariko Komite ikintu ngenzuzi rero itanze nk'icyo nakwita imbuzi Ariko cyangwa se signal. Ariko iyo Ni nko signal ni nk'impuruza. Iyo Ni signal nk'impuruza. Iyo signal ubona Urakoze yatanze cyane. rwose, ubona yuko inakwiye kuko. Mu gihe Ikwiye gute? Irakwiye ni ukuri. Gute? Ugendeye ku kisi? Ngendeye yuko baramutse koko bagenzuye bakareba iyo niba ari imyenda bafitiye abakozi babo cyangwa se abantu kanaka babaye mw'iyo ekipe. Turantengushye cyane. Gutengushye gute, Regi? Unani décevoir Tite rwose. Gute se, gute, Regi? Kandi Tite se Kandi musanzwe yose ribabona. Ngo décevoir gute? Njye ndi kuvuga baramutse bahandura Gute ibibazo wagira byabo imbabarira? hakiri kare, byazabafasha no Imana yanjye. gutegura Mutangiye ibiri imbere. gusubiranamo. Twarumiwe. Musanze- Twifata ku Musanzwe ari munwa. pare wawe natangiye kukwigarika. None se si byo? Zitaragera. None se nkudécevye? Narakubwiye ariko narakubwiye. Urandécevye ki? Nkudécevye gute, Regi? Tite arabona nuze. Ubonye ibaruwa uti ibaruwa ifite ukuri Cyane. nyine. Iyi kandi mbivuze ni ukuvuga ngo ukuntu mbona iki banditse iyi baruwa bavuze, ndabona ari ikintu cy'ingenzi ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport, kuko mu gihe bakwicara bakareba ibibazo bafite, bakabashaka n'uburyo babikemura hakiri kare, byabafasha no gutegura ibiri imbere. Hari ikintu kera, ntubifate nabi, ko twavugaga ngo kuvuga pour kuvuga tu. Umuntu nyine akavuga ati reka mvuge kuko ngomba kuvuga, kuko mu by'ukuri iyi baruwa n'ibyo bintu uvuze, uba uvuze icyo bita icyo Ni bon sens. Affirmation gratuite. Ni nyine ni ukuvuga ko n'ubundi bisanzwe n'itaza bari kuvuga ko bikenewe. Impamvu iyi baruwa ntabwo ari ibaruwa iri normal, si mutari kubibona. Ni Iyi idasanzwe. baruwa ni nk'impuruza Nko kubona yerekana ko ahantu hagiye ibintu gushya. bikomeye, nuko mu ibaruwa ntabwo wandika ibaruwa ngo uvuge uti hahiye, nyabuneka, dore ibintu birakaze, ishyamba si ryeru. Urabona nk'izo- Hari amagambo Kuko utakoresha mu ntabwo ibaruwa. amagambo arambuye y'ibyo Nibyo ndabagenzuye neza. rero ngo bamenye ngo ni ibi n'ibi biri ku murongo, ni ibi n'ibi bitaragiye ku Urumva murongo, ni Samira? ibi n'ibi. Hari ahantu siporo igera gutera bon sens bikaba bitagikenewe. Bangorana nk'izino nyubako izi tuba turimo hano, uzacunge neza ku nkuta ahantu haba hari ibintu by'ibisinyari, ibintu by'ibizindori by'umutuku, ku buryo iyo hagiye kuba nka incendie kijwigira nka mbere y'amasegonda 30 mu bigeranye n'iyi rero y'iyi baruwa. Cyane. Kuko ubu komite ngenzura iragaragaza ko hari ibibazo uruhuri. Irabibona ko hagiye kuba inkongi Hagiye muri kuba leta. inkongi, hagiye kuba incendie. Yiravuga ngo rero icyaba cyiza mwaterana hakiri kare kugira ngo, urabona ukuntu isoza ngo bitazashyira umuryango mu kaga. Sinzi niba muri kubyumva. Akaga muzi icyo ari cyo? Nicyo bita akanda cyangwa se Amage. Ibibazo. Attentat de Sarajevo, abantu barayizi, abantu bize. Ubwo rero niba bayisuzugura uzaba ureba ibizakurikira. Nimwe nabwiye Regis, nabwa nti Ikinteye ubwoba urakizi se? Ni uko tubivuga ibintu bya Rayon Sport, abantu bakagira ngo wenda ni ay'inzoga, wa mugani ni ayacu, ariko Rayon Sport ishyamba ntabwo ari ryeru. Iyi bara urebye ni impuruza inarenze ukwemera. Abantu bashobora kubisoma bakabyumva ni abantu banini banini basanzwe bamenyereye kubona ino komite. Ni umwe mu makomite manini ashamikiye ku buyobozi bwa Rayon Sport, ikaba ari komite n'ingenzuzi harya. Komite ngenzuzi. Yego. Ubugenzuzi bw'imari n'imiyoborere nibwo bwakoze iyi, twakuvuga nk'iyi baruwa. Witwa Havugiyaremye Inyasi, perezida wabwo, ndetse na Kayezu Jose abamo wa mumama niwe vice présidente, ndetse na Byiringiro Bernard. Bikamenyesha abagize inama y'ubutegetsi, ubwo ni board yo hejuru, n'abagize komite. Abandi simba bashobora kuba ari abafani bezi. Kano kantu nuko mbona kahasingirije kanditseho urukiko rw'ubujurire, ariko ikigaragara umuntu wese ubibona urebeye inyuma, bigaragara ko umutungo wa Rayon Sport wakoreshejwe nabi. Icyo nicyo cy'ingenzi kigaragara muri ino baruwa. Ni ukuvuga ngo umutungo wa Rayon Sport wakoreshejwe nabi. Iyo biza kuba icyo kintu kidahari, ntabwo bari kwirirwa bandika iyi Batumizaho inteko inteko rusange. Iyi baruwa ntabwo bari kwirirwa bayandika. Ikindi, Rayon Sport iyobowe nabi, niyo mpamvu batumije. Kandi ni nkabyo bintu bibiri bakoze. Cyane. Kuko reba muri biriya ngo ubugenzuzi bw'imari n'imiyoborere bwakoze, arayabusomye neza bati biteganywa n'amategeko agena umuryango. Bumva iyo ugiye gutumiza Ubwo urumva inama mo ntabwo uyitumiza gutya, ugira itegeko wisungaho ukaryugama munsi, cyane cyane ngo mu ngingo y'ira 31 igena imiterere y'inshingano za komite ngenzuzi y'umuryango wa Rayon. Bari kwerekana impamvu bayitumiye, babihabwa nandi ubwo bubasha. Ubundi babanje kwisunga itegeko. Bavuga ko nyuma y'ubugenzuzi komite ngenzuzi yakoze, yakoreye inama y'ubutegetsi. Urumva niyo ngo bakoze, bagenzuye, Basesenguye icyitwa Rayon cyose. Ba Muvunyi, tujye dukoresha amazina kugira ngo babyumve, ya komite ikurira na Ya Muvunyi, board, ba bagenzuye Rwagacondo board. n'abandi. Bakoze audit. Banagenzura n'abayobozi. Barebye imikorere ya ba Muvunyi na ba Rwagacondo na ba Murenza Budara, bajya no kureba na komite nyobozi, Nyobozi bajya no ya kureba Harimo Tadeyo na Perezida Prosper Tade, Prosperi Gacinya n'abandi aho hirya. Nabo barabagenzura, urumva? Ku matariki ya 5 kugeza kuri 7, ni iminsi 3 babagenzuyemo. Se ko arimo kubijyana none ndabigenza gute? Kari katangiye gusomeka none. Aruno, Regis umwigize hirya, Regis we mwigize hejuru cyangwa mukuremo yego. Urumva barakoze, Noneho bamaze iminsi 3 yizamure babana, baruwa, bakora zamure. ubugenzuzi nk'uko babyemererwa n'amategeko, kandi ubwo babashyizeho babona ko bifitiye ububasha n'ubumenyi. Basanze harimo ibibazo bikomeye, uri kumva, ibibazo bikomeye kandi bikeneye guhabwa umurongo byihuse mu maguru mashya kugira ngo hirindwe amakosa akomeye y'imicungire mibi y'imari ndetse n'abakozi, ndetse n'imikoranire hagati y'abagize inzego. Ni ukuvuga ngo babandi bayoboye board na ntuzi Imikoranire yabo ko ari mibi. N'abayoboye ikipe. Bavuze ko hakeneye ikintu cyihuse, ni nk'intabaza kugira ngo ubyumve, yo kugira ngo umutungo ukuri gukoreshwa bijye mu murongo, kuko biri gukorwa nabi cyangwa byanakozwe nabi, ndetse banabona ko Rayon iyobowe nabi. No mu Niyo mpamvu bagomba, miyoborere. Imikoranire hagati y'abagize inzego. Bavuga ko banditse ibaruwa nka komite ngenzuzi basaba ko hatumizwa inama y'inteko rusange mbere y'uko uyu mwaka urangira w'imikino uzasozanya n'uku kwezi turimo kwa gatandatu. Ni ukuvuga ngo iyi nama igomba kuba uku kwezi kutararangira. Mbere yo kurangira. Nk'uko binateganywa ngo n'amategeko agenga association de sport, kugira ngo igezweho raporo y'ubugenzuzi inafata ibyo kuko Iyo raporo barayifite. Ngenzuzi niba yarebye ikabona Raporo board iremereye. ikora nabi, ntikorana neza na komite, wenda ntibahuza, bakabona umutungo uri gukoreshwa nabi, nta rundi rwego babiregera kuko izo nzego nizo nini. Cyane. Igishoboka rero ni ukuregera inteko rusange, abanyamuryango bose cyangwa Muri abahagarariye bahari. rusange. Niyo mpamvu ariko y'abantu bakuru bize b'abashishozi bakubwira ngo babonye harimo ibibazo bikomeye. Baba babibonye ko. Baba babibonye, ni ukuvuga ngo ni ibintu babona ko ni nk'impuruza, integuza, avuga ati nyabuneka. Nicyo Sadamu yatanze urugero, avuga ati ni nka za hari za fire alarm system Extinguisher. cyangwa se extinguisher, ni ukuvuga ngo ibona ko hashobora kuba hajya kubamo ikibazo aho hantu. Ko hari ikibazo, ingoroje irahari, bazimye hakiri kare. Ni nko Cyane. kuzimya umuriro ugiye kwaka, ubona ikibatsi cy'umuriro gishobora kwaka cyangwa se watangiye kwaka, ariko igakora impuruza, ukumva ama alarm ari gusakuza cyane kugira Ubwo ni ngo ugutabaza. Niko bimeze. Ubwo rero ntabwo mu ibaruwa iri professionnel y'ubuyobozi ku bundi cyangwa nk'igenewe abantu uvuga uti tubabwize ukuri, byakomeye, Rayon Sport iyobowe nabi, n'ikimenyimenyi umutungo wari. Ariko ni nk'ayo magambo bagakoresheje Babiciye nuko mu Aya ncamake. mabaruwa bayita lettre administrative. Yego. Yego. Nuko bimeze. Ikivuyemo ni icyo mubimenye: Rayon Sport iyobowe nabi, ubuyobozi ntibuhuza, Umutungo wakoreshejwe umutungo nabi. ukoreshwa nabi, katagize igikorwa kandi mu maguru mashya. Babishyiriyemo, ntabwo ari amagambo ya Muremera Regis, byihuse Byashyira ibibazo. bigahabwa umurongo, bikeneye guhabwa umurongo. Bavuze ko harimo ibibazo bikomeye bikeneye guhabwa umurongo byihuse. Impamvu badashaka ko birenga nk'iyi ntuza Ukwezi kwa kugira ngo wenda gatandatu. bataza kugira, kuko muri Rayon Sport abantu baba bameze nk'ibyanira, hari ibisiga bita ibyanira bacunga. Nk'ubu ngubu transfer barimo kuzireba, bavuga bati Aya ndinda ko ngaya. bitakunda ayikubitira hehe. Ni nko kugira ngo bakumire abantu bataza kuza noneho bikinjira muri za transfer, bagatangira kurwanira muri za transfer, umuntu abantu bagakuramo ayabo, Rayon Sport igasigara ari igipampara. Igasigara imeze nk'igitenge cyacitse. Ya, iyi ni ibaruwa, nicyo kimenyetso cya nyuma cya bya bintu byose Ni tumaze iminsi nabaza. tuvuga ko Rayon Sport iyobowe nabi n'ibijyanye n'umutungo n'iki n'iki N'amafaranga n'iki. gukoreshwa nabi. Igisigara ni ukumenya ngo se izumvirwa? Ese iyo nteko rusange iratumizwa? Igomba gutumizwa. Kandi ari itegeko. Nyine niko Babyemererwa n'itegeko. kwibaza. Ibyemererwa n'itegeko. Igenzuzi, urabona ibintu byanze, komite ntibatumire ababishinzwe. Bakora iki itegeko? Ubu igikurikiye, fan base bareba, byaterwa n'umubare w'abafana bahagarariye abandi. Tuvuga ko Baboneka. ama fan club niba ari 20, bashobora kumenya ngo 1/3 Cyabonetse. 7 cyangwa 8 byatuma inteko rusange ikaba. Ubu ngubu bino byamaze kurusha ingufu komite ya Tadeyo na komite ya Muvunyi, byayirenze, Ubwo ni kuko niyo iri board kuregwa, nizo n'abayobozi. ziri kuregwa. Ni nko kugira ngo bisobanure, birakaze. Ese nakubwiye gute? Birakaze. Umbwira iki? Kuna se jya ubibwira we kuri umunyamakuru ufite mikoro. Byihorere, Wowe uyoboye hano byihorere. n'undi mugabo. Nabivuge. None ntushaka kutushyira hanze. Kandi turi ku ihetere. Nabivuge. Ibi rero byose bitera Birakomeye. impungenge. Nk'iyi baruwa, reka nkubwize ukuri, ibaze nk'umuntu ushaka gushyira amafaranga muri Reyo nk'umushoramari, agahita abona impuruza. Abona ikintu nk'iki agira ubwoba. Ahita agira Turakora Akangama. batari hamwe. Nta Abantu kuntu ariko nawe ntibashyize hamwe. utabugira, nta kuntu nawe utabugira. Nta guhuza kurimo, abantu ntibari hamwe, urabona ko bamwe bakora ibyabo, abandi ibyabo. Ibaruwa iteye ubwoba rero. Ngibyo, ibaruwa inteye ubwoba, inteye ikikango. Abareyo biragenda bite? Abafana rero nabo bagomba ni ukuvuga ngo birigaragaza. Ubwo byaba bijyanye n'iyi mpamvu nivuze ngo muyisome kugira ngo ntaza kugira, kuko birahera ku ntuza kuriya baruwa. Muri weekend habaye inama nyunguranabitekerezo. Iyi nama muti yatumijwe nande? Yatumijwe na fan base, abakuriye abafana. Nicyo kikwereka ko yatumijwe na Dogiteri Norbert ukuriye fan base.